The Daily News Channel. Stay connected, stay entertained, and stay inspired with the Daily News Channel. Hello guys, bakunzi ba Daily News Channel. Reka ntangira mbaye ikaze ndetse nanabashimira mwamaze gukora subscribe kuri Daily News Channel. Ndabashimira cyane mbikuye ku mutima kubera ko twatangiranye muri uyu mwaka tuvuyemo none turawusoje tugiye gutangira undi. Ndabashimira cyane kubw'ubutwari mwatweretse, urukundo mwatweretse, mwagiye mudutera ingabo mu bitugu. Nakunze ko mwatwumvise muri make, nakunze ko mwatwumvise. Twabasabye ko mukora subscribe murayikora, tubasaba ko mujya mukora comment mukazikora, tubasaba ko mujya musharinga mugakora like murabikora. Uyu munsi rero reka mbabwire ngo mwarakoze, kandi nibutse n'abatarakora subscribe kugira ngo mubikore kugira ngo tujye tubasha kubaha ibiganiro byiza mu notification zacu, tubane mu buzima bwa buri munsi. Kandi murabizi ko hari igihe mbateye ngo nkabura, ariko none ubu ngubu ndahari kugira ngo mbashimire kubw'umwaka dusoje, nanabifuriza umwaka mushya. Ndanabifuriza umwaka mushya muhire, kuba bishaka batabishaka nabo ntaribi. Ubu ngubu umwaka umuntu azawenjoyinga bitewe nuko yabitekerejeho. Ndabifuriza umwaka mushya muhire, abawutangiye mumeze neza, Imana ibahe umugisha, mukomeze mumere neza, n'abamwe mutameze neza Imana ibafashe mumere neza, kuko mu buzima bwa buri munsi tubayemo buri wese aba yifuza kubaho aguwe neza. Twebwe rero mu rugendo rwo kubashimira ntabwo twabura no kugira ibindi tubagezaho. Hari abantu tuba tugenda tubona nyuma tukaza no kubabura, ntabwo tuba tuzi aho baherereye, ariko nzi neza ko niba hari umuntu uhari wakunzwe, mwakunze, mwabonye mukamwishimira, wagerageje kugenda akora ku mitima yanyu abashimisha, mukaba mutari kumubona, mwumve ko uyu mwaka turimo dusoza. Ndajya mbacukumburira mbereka abo bantu baherereye, ndetse n'abaganirize batubwira ibyo bari bahugiyemo cyangwa se ibyari byarababujije kugaragara neza ku mihanda. Uyu munsi rero ndagira ngo mumfashe mumperekeze tujyane gusura umuntu. Hari umuntu nzi mwakunze kandi mwari mwarabuze. Icyo nzi cyo abenshi muramukumbuye kuko yajyaga dushimisha akadusetsa. Ni byinshi cyane yagiye akora byakoze ku mitima y'Abanyarwanda ndetse n'abumva ururimi rw'Ikinyarwanda bose. So uyu munsi rero ngiye kumusura, nashakishije amakuru yiwe, maze iminsi nshaka amakuru ye, nageze aho ndamubona, menya amakuru yiwe, ariko ubu ngubu ngiye kumusura ahantu aba. Ntabwo twabashije kuvugana uyu munsi, namuhamagaye numva ntabwo bikunda, ntabwo tubasha kumvikana, telefone ye ntiyari iri ku murongo, ariko mbasha kubona umuntu wanyobora ahari kandi baturanye, umuturanyi. So ubu rero mumfashe mumperekeze muri uru rugendo rwo kujya kumureba. Ndetse njyewe ikintu gituma wenda atabashaga kugaragara nabashije kukimenya, igituma mutamubonaga, ariko nakimenyeye ku giti cyanjye. Kandi abakunzi ba Daily News Channel, ikintu mbere hano ni ukugira ngo amakuru ayo ariyo yose njye namenye nyababwire, kuko ntabwo amakuru njye nyimenyera, sinyishakira, ahubwo nyashakira mwebwe mukomeza kubana natwe umunsi ku wundi. Mu rwego rwo kugira ngo tubashe kumubona, biransaba kugira ngo mpamagare uwo muntu wanyemereye kunyobora. Reka iyi envelope nyishyire hasi kuko irimo kumvuna, mbashe kubona ukuntu mpamagara umuntu tugiye kureba ugiye kutuyobora aho ari. Ano? Oui, bite se? Ni byiza. None se ko nari ngeze kuri ka kazu ka MTN watubwiye, ubwo umuntu yaca hehe? Manuka muri uyu muhanda w'ibumoso, uragera ahantu hari ibipangu bitatu. Hari uduhanda tubiri, hari agahanda kamanuka imbere y'urugo rw'imiyenzi, hari n'agatambika imbere hari ibipangu. Komeza kuri ako gatambika wari ibipangu.
ni ku gipangu cya gatatu nyine cya nyuma gihera kuri uru rugi urahita winjira urahabona. nta kibazo reka nkomeze imbere ubwo ngubwo reka uretse gukupa ubwo ndakubaza igipangu ndakubwira nyine igipangu ngezeho umbwire niba ari cyo. Yego. nta kibazo uretse gukupa. Yego. So abakunzi ba Daily News Channel rero tugumane tujyane mu mperekeze tujye gusura uyu muntu atubwire ibyo yari arimo naho yari ahugiye. Ndagira ngo mujye mubasha kumenya amakuru ayo ariyo yose y'abantu baje umuntu apfa kuba yarakandagiye kuri iyi mihanda mukamumenya gusa. Harimo abamukunze hari n'abamwanze. Abamwanze bo rero mujye mwihangana kuko nzamuhoza imbere yanyu. Abamukunze namwe mujye muhora mutuje kuko ntago muzamubura burundu apfa kuba yarigeze kuba umuntu wanyu. So reka dukomeze urugendo rero rwo kujyana gushaka intama. Niba ari yazimiye niba ari yagize ite ndeke navuga ngo yazimiye nahagere kanyihakana ikambwira ko itazimiye ariko icyo nzi cyo mwarayibuze niko kuri. Ano ngeze ku gipangu cya ibisi bitatu ra 1 2 3 ngeze ku gipangu ahantu hateyemo n'utuntu tumeze nk'utuboga. Niba ari utuboga niba ari uturabo naho ngaho hateye uturabo nyine kuri uru gipangu. hari n'agahanda kamanuka. Ko mbona se gisa nk'igifunze. Oyakurura. Ese ubu ndabasha we mwabantu ubu nanjye nimba umukire nkatura mu gipangu gifite amapine nzabasha kujya ngikurura. Ako icyo gihe kazaba kafashwe nzaba mfite na zamu. Njye ninkira nzatanga akazi. Ngo wikupa amazi n'umuriro ubikoze narira yo kwarika. Muri iki gipangu harimo imbuto. Kuki umuntu agiye kugura imbuto mbona hari izindi. Komeze tugendane. Aha hantu hari n'ubusitani. Umuntu banze ibintu yari yaraburiyemo bigaragara. Hagwa mu busitani nk'ubu ngubu gutyo gusa. Ko subu mwabantu mwe mukurikiye Daily News Channel ubu habuze umugabo widumbukiza akandongora akanshyira mu kizu nk'iki we. We uzi yuko naraburije nicyo kintu umaze kubona pe. Mufite impeta abantu bo kuri Daily News Channel mufite impeta cyangwa mwarazitaye Saint Paul mwaraziflashinze. Aka kantu ko guta impeta niko kabi we. Ese we dore muzehe Mbata. Mbata bite? Ni sawa. Njyewe ariko buriya naragukumbuye ndakubura ariko nje kugushakira abakunzi ba Daily News Channel. Ngo amosha. Data we. Nigwiramo. Uraho neza. Profitiyemo n'akabizu mwabantu mwe. Meze gute Seriza? Shameze neza amakuru y'iminsi se. Amakuru ni meza. Ga. Yego turi live mu kiganiro. Uri na gati. Ahubwo suhuza abakunzi ba Daily News Channel. Hello people. Ni Professor Mbata Babyface maso yenyana inyangamugayo ryahanye made in Rwanda. I love so much people. Aragira ati made in Rwanda babwira bakore subscribe kuri Daily News Channel. Mukande subscribe kuri Daily News Channel kugira ngo mujye mubasha kureba ibiganiro byabo bigiye bitandukanye baba bakoze kugira ngo bigaragare neza cyane. Hanyuma se mukuru n'iza. Sha amakuru ni meza. Arashize imyaka n'imyaniko.
ntago wayibara avuga ngo ni imyaniko amakuru y'iminsi se wowe amakuru meza cyane sha nanjye ndicaye ndavuga reka njye kugusura nkushake nkwereka abakunzi ba Daily News Channel abamaze iminsi bose batakubona tuganire nabo ubabwire wowe aho wari uherereye n'ibyo wari uhugiyemo asa nagati bari wicare hano sha murakoze kabisa kumpa karibu ibi bintu nkuzaniye se mbishyire mu nzu niyo unzaniye ndagutuye ariko nubwo ndimbwa buriya ngiye ndagutuye buriya ngewe akira buriya ngewe nubwo ndimbwa ndagutuye ngabyinjize mu nzu hano izi amangani wanjye mbata ubu ningeramo ntabwo nsangamo ukankindura baritaza kuko mu bantu bari busure cyangwa bari buzansure biza ntabwo yari ntabwo nabura kugusura reka njye ntabwo ndi icyana kibi nuko abantu bantesha umutwe hanyuma se amakuru yawe amakuru yanjye ni meza mbata amakuru yanjye ni meza wowe se yawe yanjye ntabwo ari meza maze iminsi ndwaye bimaze iminsi nararwaye igifu cyarankubise hasi ndwaye igifu hafi imyaka 2 imyaka 2 yuzuye igifu ko kibabaza bikabije wabyifashemo ubu ngubu gusa ntangiye kongera koroherwa no kongera gutora akabaraga gutora agatege wenda nta kibazo ariko buriya reka nkubwire buriya iyo umuntu arwaye hari ibintu byinshi abasha kubona iyo umuntu arwaye abasha kubona inshuti abasha kubona abavandimwe ni ukuvuga ngo iyo umuntu arwaye mu nshuti zawe irondo ryivangura n'abajura oya ni nabyo byabaye kubera ko nko mu myaka mazangaha hari abashuti banjye bagiye bansura yaba ari mu buryo buri fiziko yaba ari mu buryo bwa telefone bitandukanye ariko narababonye ariko byibuze bakakwereka ko muri kumwe byibuze bakanyeka ko turi kumwe kuko iki gifu cyanjye guhera na kera nakirwaraga nkiri mutoya ariko uko tugenda dukura n'imirire ye irahinduka imirire idasobanutse yaba ariyo mu tubari n'ahandi hantu hagiye hatandukanye utarya mu rugo akenshi bigenda byafekita igifu kandi ngo ntiwakwikoza ahantu ngo utahe imbokoboko nta gakoko ese buriya ni imbokoboko cyangwa ni impekeheke uko bagahekenya ni inzarazara ni inzarazara kubera ko akenshi uzarebe nk'abantu bibana umuntu uba wenyine aba akeneye gutaha yariye kugira ngo aze kuza kuryama atavunitse kuryama atavunitse kwa kundi rero dukomeza kugenda turya ibintu hanze twariye amavuta twariye n'ibindi bintu bitagize akenshi igifu hariya bicyafekita nk'iyo usanga ufite crise yacyo ugira crise yacyo ni ibyo ngibyo rero nahuye nabyo biba too much none se mbata hari byibuze nk'umuntu urumva wari umwinfluencer n'ubu ngubu still uracyari umwinfluencer n'ubwo haba hivanzemo akantu k'uburwayi ariko uko biri kose ntabwo akazi kaba kahagaze burundu nubwo wenda nagize ikibazo cy'uburwayi ndacyari imbata wa wundi wa buri munsi ndacyari imbata wa buri munsi ndacyashoboye gukora ibyo nakoraga ariko noneho nafashe umwanya ubu ngubu mu minsi nari ndwaye yo kwandika ubu noneho nibwo mfite ibyo ngiye kuza gukora muri ino minsi maze koroherwa sanze urimo usoma n'agatabo nsomeraga bibiri ariko koko reka mubaze mbata ukurikije ukuntu wari ubanye n'abantu muri uru ruganda rwa social media ugakurikiza ukuntu wari ubanye n'abantu yaba bo muri showbiz yaba ari n'abantu bo ku ruhande abafana njye mbita abakiriya byibuze umaze kurwara hari impinduka wabonye y'abo bantu nziza ukavuga uti aba bantu ko twari tubanye n'urukundo banyerekaga n'umutima banyerekaga koko aba bantu bari real cyangwa hari n'abo wagiye ubona ugahita ubona ko mwari mubanye nk'amagare akenshi na kenshi tugenda tubibona akenshi ubibona iyo uri muri situation itameze neza ubona hari abantu mwasangiraga uyu munsi
mwasangira amafaranga kuko uyafite wayabonye ariko uyu munsi ukaba utayafite abo ngabo nibo bagenda mbere y'abandi. Ikindi cya kabiri hari abantu bakureba kuri social media kuko wapostinze cyangwa washyize ibintu ariko abo ngabo nabo iyo uderuka gushyira iki kintu no baragenda. Hari n'abantu bitwa abakunzi bawe ba buri munsi n'uvuga ngo ariko mbata ko yavuze yagiye hehe ko maze igihe runaka ntabona mbata byagenze bite. Rero babaho nabo abo ngabo rero nibo baza nibo mwebwe by the way kanaka ko tutakimubona afite ikihe kibazo kanaka wenda ko atakigaragara muri social media byagenze bite. Abo ngabo nibo bagenda baza bakakwegera. Rero kuri nimero wenda ubaze nk'imibare usanga abanyabo ari nk'10%. Ahubwo nge numva ko byibuze abanyarwanda cyangwa se n'abafana bacu muri rusange yaba ari twebwe na bagenzi bacu yaba ari n'abafana bacu hakabayemo ikintu cyitwa urukundo. Ejo uyu munsi waba utabona Kanyombya ko atari ku Kanyombya ko namubona ubu ntiyakutse ndi ngo waba utabona Kanyombya ko bati ubu ntiyakutse ndi ko bati byanga byakunda utuko biri kose ubwo ntamubona wabona yarakutse andi menyo. Ukamwegera ukamushaka mukaganira nyine ukamenya ngo ubundi ko ntakikubona byagenze bite. wabona utabona wenda Ndimbati cyangwa se n'undi Papa Sava n'abandi bose bagiye batandukanye ukavuga utu Ndimbati ko ntamubona ntibongeye bakamuhambira ubu ntiyarongoye undi ubu ntiyateye indi ubu ntiyateye indi Mbata winyica byose bikaza gutyo. Wabona Papa Sava ngo se Papa Sava ntiyakize uburemba gutyo bikagenda biza gake gake uvuga ubu ntiyarongoye ubu ntiyakize bya bindi gutyo wabona utabona Samusure wabona utabona Samusure tubona Samusure akavuga ati ubu ngubu ntashobora kuba byaragoranye ntashobora kuba yarariye irindi deni wabona utabona Bruce Melody ukavuga utu Melody ko ntamubona ntashobora kuba yaribagishije n'ibirenge ahubwo wabona utabona Bruce Melody ukavuga ati byanga byakunda ubu ngubu ko Kigali ntibarekanye ariko uzi ko ari byo oya ariko barekanye ntabwo twamubura gusa anyway mbonereho no kugira ngo tugire abantu inama mfite akabeho sinzi nimba nkuzanira agakote akuba kagumya nyohereza mu nzu ntagira ngo ndebe ukuntu afite uburiri bwiza aze kubunsindaho we mumbe hafi dore nimwe twazanye ntabwo twabura kubitekereza kira se Mbata iri kote ko ari iry'abasaza ni rya rindi wakoresha guhetse gandarare niba ari gandarare ntabwo byoroshye none se Mbata ariko rero hagati aho buriya tujye tubonera aho tugire n'inama abantu turi kumwe muri iyi mihanda guys yaba abantu muri showbiz reka bari mwebwe mperaho ibaze ko umuntu wanyu ashobora kurwara akagenda rimwe na rimwe akaba yanahera mu nzu nka Mbata n'umusore aribana nta mugore abana nawe nta muvandimwe abana nawe niyo wenda bibaye ngombwa ko umuvandimwe amugeraho ariko afite aho aturutse batari bari kumwe. Rero umuvandimwe wa mbere ni ukuri hafi. Niba nk'umuntu tuba turi kumwe muri iyi mihanda akarwara akamara igihe kingana n'icyo tumaze tutabona Profeseri Mbata tukamubura tugaceceka guys murumva mudakwiye kwigaya ni ukuri ko Imana tujye twigaya cyane rwose kuko ubundi uru ruganda turimo twakabaye tumeze nk'umuryango twakabaye turi ba bantu wicara ukavuga utari ko runaka ko ntamubona ukagerageza ukamenya amakuru ye ukamenya se ari mu zindi projet ese ari hanze y'igihugu afite ibyo yagiyemo ese ararwaye ese arafunze rega baranaduhambira rimwe na rimwe iyo tukoze ibigize icyaha
hari igihe baduhambira ntibamenye uzi yuko umuntu bakajya yambwiye ngo kanaka yarazimye kumbi arahambiriye kumbi araziritse mbata uzi ko umuntu ejo bundi yambwiye ngo yagiye imageragere ngo abantu bose yarazi ko bagiye hanze ngo abasangayo usanga ari bibereye noneho yarambwiye ari umutipe twahuraga tuvuga ngo yabonye green card yagiye hanze kumbe tipe yimara imyaka 6 imageragere sha ni ukuri ko Imana yarambwiye ati musizeyo ndumirwa ari agashuti kacu kigize kujya imageragere mu minsi yashize kagize kesi y'ubucuruzi karagenda kajyayo abantu bose twabuze niho bose bibereye noneho wari wagira usoro ugiye kumubushyingura waherekeje nk'abantu mugiye gushyingura wagira ugasanga umuntu wari warabuze utaherukaga ifoto yiri hariye ku gituro amaze nk'imyaka 5 apfuye ni ukuri ko Imana ubu nta bumuntu buturimo ibi bintu ntabwo ari ubumuntu dufite niba ushobora kuba ufite umuntu wawe mubana muri uru ruganda rwa social media akamara igihe kinini utamubona ntiwibaze ngo yagiye he erega reka mbabwira abantu twese turi muri iyi mihanda siko dufanana ntago ariko dufanana ariko nanone nyuma yo kuba tudafanana hari n'abo turi muri iyi mihanda turi kumwe kandi dupinganwa ariko niba turapinganwa tumeze nk'abari muri competition ariko y'akazi nyuma y'aka kazi njye nawe turi abantu agomba kubaho nyuma y'aka kazi agomba kubaho umuntu buriya kenshi na kenshi burangiye njya nigaya cyane iyo usavinze gusavinga people ni ukuvuga ngo ugakora ikintu gifasha abanyarwanda muri rusange ejo wagira ikibazo ugasanga nta munyarwanda n'umwe ubonye kiba ari ikibazo gusa ariko hari igihe bigeze kunyereka igihe inzu yanjye byo baranyeretse pe 100% ndababona ko mbana n'abanyarwanda erega reka nkubwire mbata icyo gihe nari ndi muri movement ndimo ndakora ariko noneho ubumva ahantu ibintu byapfiriye nuko namaze igihe runaka ntakiri kuri televiziyo ntari kuri televiziyo noneho igihe maze ntari kuri televiziyo ndwarira noneho muri iyo minsi icyo gihe biba bigoye cyane kugira ngo umuntu azajye azagukurikirana mbata reka nkubwire ahantu hose hari ubumuntu njye nibyo njya mpora mbwira abantu bakurikira Daily News Channel nibyo njya mpora mbabwira ngo ntago ndi indyarya njye nta buryarya nzi mbata kandi nawe ntuzabe indyarya utahashye wabwirirwa utishyuye inzu wacumbika hari n'igihe n'icumbi waribura ukanabwera warorongotana urakwaze warorongotana utishyuye inzu warorongotana kikakurenga utivuje wapfa wahwira utahira mu zuru rero reka mbabwire uko igihe cyose waba umaze utari kugaragara ku mihanda mbata nubwo waba utuje ufite amahoro ni ngombwa ko twebwe nk'abantu tukuzi twabanye muri ibi bintu tuvuga ngo ese where's that guy ari hehe se bimeze bite tukamenya erega reka nkubwire buriya nta n'ikintu kiba cyiza niyo wahamagara umuntu akakubwira ati rega reka nkubwire ati buriya nubwo mumaze iminsi mutambona njye meze neza hari indi projet ndimo gutegura yangize bize ariko kuba mpari ndahari kandi ndacyari uwanyu ibyo ni ibintu biba byoroshye nta n'icyo uba ugiye guhita umufasha ako kanya abakubwije ukuri ko ameze neza ariko n'ukuri wo mu mutima we asigara yumva akomeye asigara yibaza se kumbe hari umuntu utekereza akicara akibaza se ko ntamubona ameze ate hari umuntu wicara akantekerezaho akibaza ngo nimba amaze igihe runaka ntabona Riza kandi Riza akaba ari umuntu umu-influencer waje hano akadushyushya akakora utuntu twiza tukadushimisha kuki nimba ntamubona nkamuhamagara nyine nkaba namuhamagaye we ku bwawe nkawe ugira uko wiyumva ngo kumbe bya bintu nakoze byafashije abantu kumbe ya miti nakoraga yavuraga abantu ukibaza se none icyo gihe ugarutse ukora byiza cyane kurenzaho ariko iyo nta muntu ukwibutsa ko ibyo bintu wakoraga byari bifite umumaro niyo ugarutse ugaruka ujya mu bindi niyo ugarutse ahubwo ugaruka wumva ntacyo wakora hari n'igihe ugarukira ubusa oya ahubwo ugaruka ujya mu bindi kuko uvuga ati bya bintu nta kintu byari bimaze
iyo biza kuba bafite icyo bimaze baba baramwe ngo bimaze iki. inshuti zanjye mureke dufatanye twige kugira ngo dufashanye mu buryo bw'akazi, dufashanye no mu buryo bw'ubumuntu, dufashanye no mu buryo bw'ubumuntu, ku buryo buri muntu byakabaye byiza niba buri muntu ashobora gutuma mugenzi we yicara aho yicaye akavuga kumbe somebody think about me. Biraryoha inshuti zanjye, biraryoha kwitabwaho, biraryoha ko umuntu yicara kumva ko hari umuntu umwibuka, umutekerezaho, umwitayeho. Turabyumvise ko Mbata amaze iminsi arwaye, ntabwo yari ameze neza, niyo mpamvu atari ari mu mihanda. Ese Mbata na n'ubu urakivuza cyangwa se warakize? Oya, narakize. Ntabwo navuga ko nakize ko mutera ku igifu, ntabwo cyagikira ko mutera, ahubwo ubona amakaruma ariko ntukawugenge ugasubira mu buzima busanzwe, ubona ko bitandukanye n'iminsi yashize. Hari iminsi nigeze kurota nsa nabi, ariko uko ubuzima bugenda bugaruka ugenda uba mwiza. Byo barambwiye ngo umugabo arwaye igifu n'akanyabugabo karagenda. Ese ubu nagira girlfriend muri ino minsi? Ntabwo wamugira, nta n'uwakwihanganira. Ninde wakwihanganira muri? Gusa inshuti zanjye mureke mbabwire, wenda ni byiza ko tukugezeho, ni byiza ko tukubonye, ntunatugoye, utwakiriye neza n'urugwiro, turaganira, ni ukuri wakoze. Kandi ikindi, abantu mukurikiye Daily News Channel muri abantu bacu, muri abantu b'igikundiro, muri inshuti, muri abavandimwe bacu, mbese turi umuryango, kandi uyu nawe ndatekereza ko ni umunyamuryango w'iyi mihanda, twayibanyemo n'uyu munsi turi kumwe. Muri make nawe ni umuvandimwe. Turabibonye ko ngiye kugaruka, hari TV twaganiriye, ariko mu minsi yashize nabwo ntabwo nari ntarakira, bakongera gusubira ku mihanda utaramara kuba tayari, nabyo ntibiba byoroshye. Nshobora kugaruka n'ibindi bikorwa. Kandi ikindi nanone kinaryoshye ni uko iyo uri mu rugo imyaka runaka ufata umwanya ugafata bike ukandika. None se ukandika ukareba ibyo utakoze, ibindi bikenewe, utundi tuntu dushyashya ugenda wunguka, ugiye kugarukana ibindi bintu bishyashya. Ngo ahantu uzasanga video ya Mbata kuri iyi mihanda cyangwa se kuri televiziyo, uzicara uyirebe ushikama, ko ntabwo nzabanzanye ibintu kuko wabyitayeho bishoboka cyane. Bivuze ngo Mbata arimo kudutegurira ibintu binini, nubwo yari amaze igihe arwaye, ariko byamufashije wenda no kwicara, abona umwanya wo gutekereza neza, abona umwanya wo kwandika. Muri iyi minsi adufitiye ibintu binini, bivuze ngo aho ubonye video ye aho ariho hose tera agatebe, kuko azanye ibintu biri big kabisa. Ikindi nababwira, mureke twige gufashanya, mureke twige kubana kivandimwe, ndetse n'abantu mukurikiye Daily News Channel, umuntu turamusuye kandi dusanze ntabwo ameze neza, amaze iminsi arwaye, nubwo arimo koroherwa, arimo kugenda amererwa neza buke buke, ariko natwe mureke tumube hafi. Washobora kumbwira ati Riza tujye gusura Mbata, twajyayo, ariko nutabashije kuba yafata inzira ngo agenda amusura mugereho, ashobora no kumusura no kuri telefone. Si ibintu byoroshye, si nicyo mobile money zaziye. Ejo bundi nabonye akameme ngo umuntu ngo ifuni bagara ubushuti ngo isigaye, ngo kera yari akarenge none bisigaye ari momo. Ushobora nawe gukoresha iyo funi ukabagara umubano, ugasura umurwayi, afite na nimero za telefone ziho wamuhamagaraho cyangwa se wamwandikiraho, cyangwa se wanamugira icyo ukenera kumufasha utabasha kuboneka, ukaba wagira icyo ukorera kuri iyo nimero, ashobora kuzitubwira niba ntacyo bitwaye. Buriya kenshi abanyarwanda njye ikintu mbakundira ni abantu tuvuga ururimi rumwe. Ntabwo iyo umuntu akwandikiye ngo waramutse, buriya ngo mwaramutse iraguma. Mwaramutse yiguma, rero bisobanura ko umuntu niyo yagusuza byonyine ubwabyo birabaye, biba bihagije. Nibyo nanjye nyambwira abantu, niba umuntu tumushatse tukamubona kandi tutari tuzi aho aherereye, ariko tukagira Imana tukamubona, tukabamenyesha ko arwaye,
akatumenyesha ko yaramaze iminsi arwaye ni mwebwe tuba turi gushakira amakuru y'uwo muntu kuko muramukunda kandi n'ubundi ni wa muntu utagize aho agiye muzakomeza mukunde kuko ibyo yabahaye ntabwo azabihagarika rero ntabwo uwo muntu aba atanze iyo nimero kugira ngo umufashe gusa mu buryo bw'amafaranga cyangwa bw'ikindi ushobora no guhamagara uwo muntu ukamubwira uti rero ihangane pe igifu kirababaza ndabizi nanjye ndakirwaye cyangwa se nabonye n'indi nshuti yanjye ikirwaye ihangane kandi ukomere uzakira ushobora no kumuhamagara ukamubwira uti rero iyo cyakaze gutya utari wajya kwa muganga ngo baguhe imiti yabo ushobora kwifashisha akana kanaka ukoroherwa uzi kare ejo ni kare nigeze kurya akantu k'ironji gatoya kugira ngo umenye ukuntu igifu ari ikigome gahita kagaruka yewe ko nari nayakuzaniye se ndabivuze ibintu naza gahita kagaruka uruvuga ngo igifu iyo utize uburyo bwo kugikaruma no kugitereta noneho igihe kigera ukakirakarira igifu ngo buriya ngo bagitereta kurusha inkumi cyane urakirakarira n'ubu ukagira ngo oke sawa iki kiginga cyanze kubyumva reka njugunyamo n'igishaka gipfe gijugunyemo ubwo ikiza ikiruta ikindi imbaraga kiragisohora none se mbata njye rero ndi umuntu ndi umukobwa ndi umubyeyi ni byiza ko buriya iyo ugeze ku muntu urwaye umwitaho nk'umwana umukeyaringa kabisa ngo utekere agakire ngewe mbwira akantu ngo utekere ko wumva ubasha wantekeye si ibirayi ukabyoroshye abyoroshye ndabigutekera ariko burya ndabigukarangira ngewe yewe dore igikoni cyanjye ngiki ndabigukarangira nge banyita Jean Pierre igikoni cyanjye ngiki mva ndabigukarangira nge banyita bari Tazari Tazari kazi ndabigukarangira da sha rero reka nshimire abantu twabanye kuri Daily News Channel nshimire na Mbata wakoze kutwakirana urugwiro cyane rwose ahubwo ndaje mu kanya mbakire mbaye kuri kaje kandi n'ubutaha tuzongera tugusure wa nuduhaje ibwo ndarara nuduhaje ibwo ndarara kandi Mbata afite imbeho wanarara nkamupfumba taratari ikibazo ko ari umurwayi ntacyo byamfasha kuko sha reka rero mbashimire kandi nibutse n'abatarakora subscribe kuyikora kugira ngo mujye mubasha kubona notification z'ibiganiro byiza tubagezaho ciao ciao